Abavomyi n'abahinzi bazindukiye ku iriba riri Gatobotobo mu gishanga cya Misizi mu cyerekezo cyo mu mududu wa Buriza uri mu kagari Kambari mu murenge wa Shyogwe mu karere ka Muhanga nibo ba mbere batabaje basanze hafi yawo harambitse umurambo w'umuntu bigaragara ko ari uw'igitsina gabo hapimishwa amaso uri mu kigero cy'imyaka 24 hasi yambaye ikabutura y'umukara n'umweru mu mabara avanze n'umupira w'umutuku. Simon Gafukasi ni umuyobozi w'umudugudu uri mu ba mbere bahise bajya kureba umurambo we n'abandi baturage bawubonye. Ababashe kuvugana na TV na Radio One bose bavuga ko bamwitegereje bakabona nyirawo ntibamuzi. Uhasanze ari umurambo wambaye umuntu yari yambaye agakabutura ariko byagaragaraga ko yari ari ahantu nko mu mazi bamukuye. Noneho bamuvanayo aho bamuvanye ntituhazi. Baramuzana bamushyira kuri aka kariba ko mu Gatobotobo. Turabona ashobora kuba amaze iminsi baramwishe baramushyize ahantu mu mazi bakamukuramo cyane cyane ko tubona yuko hari ahantu ubona asa naho yari yariwe n'udusimba two mu mazi n'ahantu bamwimuye bamuvana tutazi bamuzana hano ariko ntituzi ngo yavuye aha ngaha tumuzi. Arakonje bamubwira ko amaze nk'iminsi nk'ibiri cyangwa itatu. Bamwishe ubona ko bamujanduye mu mazi bamushyira ruguru yakageze ko nako batamukuye aho ngaho ari nk'uwo baje bagaterekaho bakashyira aho ngaho. Icyo mushinge muvuga ko badashobora kuba bamukuyemo hano ni iki? Impamvu nurana hano ni mu nzira ni nk'ari mu muhanda ari mu iriba turahavuma isaha ku isaha abantu ni abaturage abana baba hari abahavuma havuma ingeri nyinshi. Uwo muntu abaturage basanze umurambo y'iruhande rw'iriba yambaye ikabutura y'umukara n'umweru n'umupira w'umutuku ariko byanduye bigaragara nk'aho yavuye mu mazi yanduye n'umubiri we ugaragara nk'aho umaze igihe kinini mu mazi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shyogwe Nonzima Gustave yabwiye TV na Radio One uko inzego zitandukanye z'umutekano n'izibanze ziri gufatanya kugira ngo hamenyekane amakuru urupfu rwe. Ubwo nta yandi makuru twabona tudakomeje kubaririza nyine ngo dushakishe impande n'impande kugira ngo twumve aho yaba yaturutse. Ikigaragara cyo shobora yaturutse n'ahandi ko ntabwo ari iwacu akaba wenda yaba shobora kuba yaje wenda ari nk'abamuzanye atakiri muzima wenda yamaze gupfa bakaba bamusigaho cyangwa n'ibindi wenda nta wamenya ariko ikigaragara cyo ejo ntiyari ahari. Ikigaragara cyo byabaye nka nijoro mu gicuku byabaye ibyo ari byose byabaye nko mu gicuku kuko nibwo twahise tumubona mu gitondo. TV na Radio One bitunganya inkuru mu masaa saba z'uwa mbere tariki ya 10 z'uku kwezi kwa gatandatu nta rwego na rumwe rwari bwabihe amakuru yemeza ko habonetse abazi inkomoko y'uyu murambo cyangwa imyirondoro ya nyirawo. Urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIB rwari rukomeje iperereza umurambo rwohereza mu bitaro bya Kabgayi. Daniyeli Dushimumuremyi mu karere ka Muhanga.